ubuhamya bwanjye uburyo nahuye na Yesu nari umusore waranzwe n'amateka mabi yaranze igihugu ndetse nuzuye intimba nuzuye agahinda mbabaye cyane kuko kubura ababyeyi ku myaka ibiri yabibabaje nkurana rero icyo kintu cy'amujinya n'agahinda kurwana kuvuga nabi ariko nkanagira n'umunsi umwe mu cyumweru wo kwibuka ababyeyi banjye uwo munsi najyaga mvuga ariko ndashima Imana umunsi umwe byari tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi 2023 saa 10 z'umugoroba nibwo natumiwe ahantu hanyuma bavuga izina rya Yesu babwiriza Yesu nemera Yesu ndamwakira nk'umwami n'umukiza ubuzima bwanjye kuva icyo gihe ibyari agahinda n'intimba byari umwijima wari utsikamiye uyu munsi byarahindutse ufite umunezero kandi nzahora nezerewe kubwa Yesu nawe utarakizwa waha Yesu ubuzima bwawe akagukuramo akagahinda n'intimba kandi niba warananakirijwe wafatanya nanjye tukabwira benshi bameze nabi tukabwira isi kugira neza ku mwami wacu Yesu Kristo amen kandi amen.